Mwaramutse neza kandi muraho aho muherereye hose, amahoro y'Imana bane namwe. Nari mbakumbuye pe, abantu bo kuri Nelia TV One mwarambuze, maze icyumweru ntakora, mfite hari ukuntu ntameze neza. Murumva maze igihe kigera mu cyumweru ntaboneka cyangwa se ntameze neza, niyo mpamvu mutigeze mwambona, ariko kandi nagarutse usibye ko ngarutse ku nkuru ibabaje pe, ngarutse ku nkuru ibabaje y'umuhanzi Chris Easy, Mana nyagasani. Ndatekereza rero namwe Imana yarabarinze muri ibyo bihe tumaze igihe tutari kumwe, ndatekereza muriho kandi mumeze neza, amahoro y'Imana aganje mu buzima bwanyu. Nukuri Uwiteka Imana ihoraho nabishimire yiganze mu byanyu, gusa kandi nari mbakumbuye. Ndasuhuza Abanyarwanda, nkasuhuza Abarundi, nkasuhuza abantu bose bari muri Afurika bumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Uwo ari wese ushobora kumva ibyo mvuga ndamusuhuje cyane, amahoro y'Imana nabane namwe. Nukuri nari mbakumbuye pe. Nkasuhuza abantu bari mu bihugu byo hanze, cyane cyane abantu bari muri USA, abantu njya mbabona, ndetse n'abantu bari muri Bufaransa njya mbibona ko badukurikira. Nukuri ndabasuhuje, Uwiteka Imana nabishimire abagire neza kandi ahaze kwifuza kw'imitima yanyu. Nk'uko mubibona rero ni Chris Easy na mama wiwe. Ni inkuru y'akababaro kuri Chris Easy ndetse n'umuryango we. Ubwo mu gitondo cyo kuri tariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka turimo, ubwo urumva hari ejo kuwa gatanu, umuhanzi Chris Easy yamaze kubura umubyeyi we w'umumama kandi ari nawe yari asigaranye. Ni inkuru ibabaje cyane ku muhanzi Chris Easy. Yaje kubura papa wiwe, ari umunyeshuri nk'uko mama we yabitangaje. Mu mwaka w'ibihumbi 2016 nibwo uyu muhanzi Chris Easy yari umunyeshuri mu terminale cyangwa se umunyeshuri witegura gukora ikizamini cya leta, aza kubura mama wiwe, papa we yaje kubura papa we yitegura gukora ikizame. Bagerageza kubimuhisha, babatireka twe kubimubwira kugira ngo byibuze atagira ikibazo, bikaba byamuviramo gukora ikizama ameze nabi. Ariko Chris Easy nk'umunyeshuri wari umaze kujijuka cyangwa se guca ubwenge, yarebye uburyo mama wiwe amuhingutse imbere akonje mu maso, aramubwira ati mama, nabimenye ko papa wanjye amaze kwitahira. Mama wabona nta kindi yabikoraho, umwana n'ubundi yamaze kubimenya kuko uburyo yagaragaraga mu maso akonje nibyo byateye uyu muhanzi gusobanukirwa icyabaye. Aho byari mu mwaka w'ibihumbi 2016, urumva yari akiri muto, yari akiri umunyeshuri, murabyumva, yari akiri umwana pe. Urumva ko yabuze papa wiwe mu gihe kimukeneye, nibwo yari arangije secondaire, ageze igihe cyo kuba yahabwa impuguro cyangwa se yarerwa na papa wiwe. Yari umuhungu utangiye gukura, buryo umwana urangije secondaire aba ageze mu kindi cyiciro cyo gukenera umubyeyi we w'umupapa by'umwihariko. Icyo gihe nibwo uyu muhanzi yamubuze. Urumva byari ibihe bitamworoheye, yari ibihe bigoye kuri we ndetse no ku muryango we muri rusange. Aho hari mu 2016, none muri uyu mwaka wa 2025 arongeye abura umubyeyi we w'umumama. Mama we yakundaga cyane urukundo rudashira, ndebwo nagiraga ngo niwe mwana wenyine afite. Uyu mubyeyi yakundaga Chris Easy, na Chris Easy yamukundaga, bafitanye urukundo rutabaho, bafitanye urukundo rwiza buri mubyeyi yakwifuza kugirana n'umwana wiwe. Aho yakundaga kumwita sheri, mbese ubona ko bishimanye. Kenshi na kenshi uyu Chris Easy yakundaga kumuvuga ati sheri cyangwa se sweetheart, ndetse na mama we byabaga ari uko. Hano nibyo barimo kuganira. Ahangaha yatangiye maze ati sheri, ati ndashaka kukubaza kandi unsubize. Igihe bakoranaga iki kiganiro mureba, yaramubajije ati niyihe ndirimbo yanjye wibuka natangiriyeho, niyo ndirimbo yanjye nakoze ku nshuro yanjye ya mbere, kandi iyo ndirimbo yari rap, yari hip hop. Aramuza ati iyo ndirimbo yaba ari iyihe? Umubyeyi wiwe rero umushyigikira cyane kandi wari ushyigikiye ibikorwa byiwe, yahise aririmba iyo ndirimbo ku kanya
ayiziyo cyane, iri mu mutwe we ayibuka. Ahangaha niyo yarimo aririmba, murabona bari barimo bayifatanya. Murabona ko mubyibaze namwe uru rukundo. Mwibuke neza ko akenshi na kenshi abana iyo bagiye mu nzira y'umuziki cyangwa se bagiye kuba abahanzi, ntabwo ababyeyi babo babibashigikiramo. Turabizi batangira babipinga, batabibashigikiramo, batabibakundisha, ndetse kenshi na kenshi baranabipfa. Ariko mwibazo uyu Chris Easy, mama wiwe yamushigikiye cyane, afata indirimbo ye mu mutwe, arayifata, arayizirikana. Kandi mwibuke ko abahanzi rimwe na rimwe abenshi indirimbo batangiriyeho nta n'izo baba bazi, nta n'izo baba bakibuka. Ariko uyu mubyeyi ako kanya akimubwira ngo mbwira ndirimbira indirimbo nakoze ku nshuro yanjye ya mbere, ako kanya umubyeyi yahise ayiririmba pe. Ndahamya ntashidikanya ko mu bahanzi abenshi iki kizami bakibaje ababyeyi babo cyatsinda bake. Wagize umuhanzi ubwira umubyeyi ati mbwira indirimbo natangiriyeho, ntabwo ari bose pe. Urumva uyu mubyeyi yaramushyigikiraga mu bintu byose, ari umufana we wa mbere. Ariko Chris Easy aramubuze, nawe aramubuze kuri iyi tariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2025. murumva ko ari kuwa gatanu, urumva hane kuri uyu wa gatanu washize nibwo uyu Chris Easy yabuze umubyeyi we. Murumva ko ari ibintu bibabaje pe. Uyu Chris Easy ari mu gahinda katoroshye, ari mu bihe bitamworoheye byo kuba imfubyi totari, kubura yarabanje abura papa we, hadaciye kabiri abuze na mama we. Mama we wamukundaga, mama we yarasigaranye. Murumva ko ari mu bihe bitamworoheye cyane pe. N'abahanzi benshi babimugaragarije, abasitari benshi, abantu benshi batandukanye bamugerageje kumubwira komera, be strong, bagerageza kubana nawe mu bihe by'umubabaro. Ariko kandi nicyo gihe ngo abamwegereye bamube hafi, abakunzi biwe cyangwa se abafana biwe mugerageze muri comment mushyiremo amagambo y'ihumura mukomeza, kuko ibi biharimo ntabwo bimworoheye kuba imfubyi totari. Murabona aracyari mutoya, nawe yari agikeneye kubana n'ababyeyi be, nubwo umubyeyi wa mbere atagize amahirwe yo kubana nawe. Ariko kandi cyari cyo gihe ngakomeza abane na mama we, abamureba mu gihe papa we ntawe uhari. Ariko ababyeyi bose arababuze. Buriya mvuze ko ababuriye rimwe ntabwo naba mbeshye, kuko n'ubundi ababuze akibakeneye, akiri muto, yari umusore. Urumva ari mu bihe bitamworoheye pe. Tudatinze reka tuvuge ku kintu cyaba cyakishe uyu mubyeyi cyangwa se icyahitanye ubuzima bwe. Nuvuga ngo uyu mubyeyi yaramaranye igihe kirekire uburwayi, uburwayi bwa diabete, yanikurikiranaga umunsi ku munsi. Iyo niyo ndwara yaramaranye igihe kirekire, ari nayo yamuhitanye aho yaguye mu bitaro bya Nyarugenge. Ni ukuvuga ngo rero nk'uko Junior Giti yabitangaje, yatangaje ko urupfu rw'uyu mubyeyi rwabatunguye cyane, ari nayo mpamvu kwiyakira bisa n'ibitoroshye, kubyumva byabananiye. Ni ukuvuga ngo mu ijoro ryo kuwa kane, murumva ni ijoro ryabanjirije gupfa kwe cyangwa se kwitahira, uko twabyita kose n'ubundi abatakiturimo. Ni ukuvuga ngo mu ijoro ryo kuwa kane nibwo bavuganaga nawe ngo kuri telefone, bavuga yuko arwaye. Nyine urumva yari arwaye kameme, yari mu bitaro, ariko aravuga ati kabisa ndumva ameze neza, ndumva rwose ntangiye kumera neza, ahubwo ejo ndumva ndi butahe kuko ndumva noneho norohewe. Uko niko yabibabwiye nk'uko byasobanuwe na Junior Giti. Ubwo niko kugira umutima ukomeye, barabumva none uko biri, ibyiringiro biragarutse. Ariko bukeye mu gitondo niko kubamenyesha inkuru y'uko uyu mubyeyi atakiriho, by'uko umubyeyi amaze kwitahira cyangwa se amaze kwitaba Imana. Murumva ni ibintu bibabaje cyane, ni ibintu bibabaje kuba mu mutima wamaze kumva neza ko byibuze umuntu wawe ari bubeho, umuntu wawe ari koroherwa
wamaze kumva ko umuntu wawe yagarutse mu buzima ariko hadaciye amasaha make cyane ukumva ngo umubyeyi aritahiye cyangwa se umurwayi wari urwaje aritahiye kandi yari yaguhaye promesse ati ngiye vuba ejo ndibutahe, ndumva norohewe, ndumva ameze neza, ndumva natangiye koroherwa. Mu by'ukuri ayo magambo aba ari ihumure ku muntu ufite umurwayi mu bitaro cyangwa se ku muntu ufite umuntu we utameze neza. Iyo ufite umuntu urwaye akakubwira ngo ndimo koroherwa, ndumva natangiye kugarura ubuyanja, ndumva natangiye kugira ubuzima, uko biri kose ndi koroherwa, sinari ndi kubasha kurya ariko ubuho ndi kugerageza. Mu by'ukuri ukabona guhaye ibimenyetso by'uko ari bukire, biguhereza indi mudu ukumva neza ko uko byagenda kose hari ukuntu noneho ugaruye ibyishimo n'akanyamuneza, ugaruye icyizere cy'uko umurwayi wawe ari bukire. Ibyo nibyo byabaye kuri Chris Easy ndetse n'abo mu muryango we n'aba Junior Giti. Namwe murabyumva ko Junior Giti niwe umanaginga Chris Easy. Urumva ni umuntu we wa hafi kandi koko ni umuntu wa hafi cyane. Nibwo uwo Junior nyine yatangazaga ibyo byose, bagiye bagira imitima ikomeye, bongera bagarura ibyishimo n'ibyiringiro, bavuga yuko umubyeyi ari buze gutaha, ari buze gukira, cyane ko yagaragazaga ko yorohewe. Siko byagenze rero. Mu gihe urumva aho byari mu ijoro, byari mu mugoroba, bukeye mu gitondo nibwo babamenyesheje ko umubyeyi amaze kwitahira cyangwa se umubyeyi atakiri mu buzima. Uko niko byabagendekeye rero, niko bumvishe inkuru itari nziza nk'uko natwe twabyumvishe, kandi koko ni inkuru ibabaje. Bakunzi ba Chris Easy, mujye muri comment pe, mujye muri comment mubwire komera, mubwire be strong, buri wese mubwire uko abyumva, mumuhe amagambo y'ihumure, mumwereke ko mu bihe bitoroshye arimo namwe muhari, mutamukunze mu ndirimbo gusa, mumwereke ko mwamukunze mu bihe bitandukanye, mugomba no kumuba hafi mu bihe arimo bitamworoheye. Mubimugaragariza muri comment, ndabizi azazisoma, mumwereke neza yuko nubwo ari mu bihe bigoye ariko kandi namwe mumuri hafi pe. Murumva birababaje. Chris Easy twambwira ngo komera pe, ntabwo byoroshye, ariko kandi hari ikintu maze kubona, simbizi nimba namwe ariko mubibona. Muzi ko umuntu iyo ari mu bitaro akagira ibyiringiro byo gutaha, burya kenshi dushobora kwibwira yuko aratahaje mu rugo kandi arabatashye yigiriye mu ijuru. Kuko abantu benshi bagiye bapfa, kenshi na kenshi babanzaga gutanga message z'uko ari bazima, z'uko bari koroherwa, ariko kandi mu gihe gitoya umuntu ukabura mubuze. Ntabwo mbizi nimba ari cyo kintu baba bashatse gusobanura. Wa muntu urembye ntabwo nzi nimba ari cyo kimenyetso bashatse guhereza abantu be. Wenda twebwe ko tuba tukimukeneye ntitubikurure ngo tubishikire, cyangwa se ntitugerageze gusobanukirwa byimbitse icyo ashatse kuvuga, ariko kandi uko biri kose menya ari cyo kintu baba bashatse gusobanura, twebwe nuko tudasobanukirwa. Kuri yaba kubwiye ngo ndumva ndi koroherwa, ejo turi butahe, buriya niwe ubuze ikintu avuze. Nuko twebwe nk'abantu tukimukeneye duhita dutekereza uburyo ki umuntu wacu ari tugarukeho, turi bwongere dusubirane, ariko kandi nuko utasobanukirwa iriya mvugo, wasanga ari cyo kintu iba ishatse gusobanura. Kuko abenshi na benshi bagiye bitahira baturutse mu bitaro, akenshi bagiye batanga message nk'izo zivuga ko vuba bari butahe. Uko biri kose wasanga ari ijuru baba bavuga, twe ntidusobanukirwa ibijya mbere. Chris Easy yari aherutse kumusura mu bitaro, abona yambaye itaburiya y'abavizita cyangwa se abantu basuye abarwayi kwa muganga. Urumva bari baherukanye cyane, babaga bari kumwe umunsi ku munsi, ariko nuko birangiye yabuze umubyeyi wiwe, ari nawe wenyine yari asigaranye. Twamubwira ngo Chris Easy komera pe, iyi si turimo si iwacu, mu ijuru niho iwacu, kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo hahirwa abapfa bapfiriye mu mwami. Umwuka nawe ati baruhuke imiruho n'imihati, imirimo yabo igende ibaherekeje. Mureke umugeni yitahire,
iyi si turimo twese tuzayivamo, twese tuyirimo turi abagenzi, ahubwo twebwe dusengera iherezo ryacu. Buri wese asigare yibaza ati njyewe nzataha nte, nzasiga inkuru ki imusozi. Gusa icyo twashimira uyu mubyeyi, yabaye hafi umwana we, yamubaye hafi, yamuhaye urukundo rw'umwimerere, yamufashije ibyo yagombaga kumufasha, yamuhaye ibyishimo pe, yagerageje kumubera umubyeyi, yegereje kumubera umubyeyi. Twavuga inshingano ye kuri Chris Easy yarayikoze, icyo yagombaga gukora kuri we yaragikoze. Twabimushimira by'umwihariko kuko ni umuntu wagaragaye anezerewe, we n'umwana we, wabonaga ko anejejwe cyane n'ibikorwa umwana we akora, ubona amushyigikiye, ubona amuri inyuma. Twamubwira ngo icyo wagombaga gukora mubyeyi waragikoze, twakubwira ngo iruhukire. Kandi abamuzi byefe bavuga ko ari umuntu mwiza cyane. Ni umubyeyi igihugu kibuze, abaturanyi babuze, umuryango ubuze. Uyu mubyeyi twamubwira ngo niyiruhukire mu mahoro, imirimo myiza nimuherekeze, warabikoze, ibikorwa byawe byiza biguherekeze, umunezero wawe ntuzasibangana mu maso y'abawe, ibyishimo watanze mu bantu ntabwo bizasibangana mu maso y'abawe. Kandi ikindi, uyu Chris Easy wagerageje kumubanira mu bihe mwari kumwe, mu bihe yari agufite, yarakubonye, umunezero waramuhaye, ibihe byiza warabimuhaye. Uko biri kose afite inzibutso nyinshi kuri wowe, cyane ko yanditse ati iki ntabwo ari cyo cyari igihe, ntabwo igihe cyari ikintu ukuri, ariko nta kundi, natwe turi abagenzi, uratubanjije twabwo ngo dusuhurize abariyo. Kandi nimba koko mu ijuru mudusabira, mujye mudusabira tuzahagire natwe amahoro. Iyo yari inkuru ye nabagezagaho itari nziza, cyangwa se inkuru ibabaje cyane ku muryango wa Chris Easy, by'umwihariko Chris Easy namwe murabyumva, umwana ubaye imfubyi inshuro ebyiri. Ariko kandi twamubwira ngo mu ijuru hari Imana, ni se w'imfubyi, akaba umugabo w'abapfakazi. Twamubwira ngo nakomera, Imana irahari. Chris Easy uzabaho kandi uzabaho neza, ntabwo uzabona umuryango, uzabona inshuti zikuba hafi. Yego akabura ntikaboneke, ni nyina w'umuntu, nta n'umuntu waza ngo azibe icyuho cy'ababyeyi bawe. Ariko kandi tuvuga ngo nturi wenyine, abanyarwanda barahari, abakunzi bawe barahari. Uko biri kose humura, komera, ubuzima buzakomeza. Kandi umubyeyi yatashye, yagiye mu ijuru. Ikindi tugomba kwibuka, iyi si turimo iravunanye mwa bantu mwe. Iyi si nubwo tuyishimira, ariko kandi tugomba kubaho tuzi neza ko mu ijuru ariho iherezo ry'ubu buzima. Urugendo rw'ubuzima rugomba kurangira, umuntu agatangira ubundi buzima bushyashya bwo mu ijuru. Chris Easy umubyeyi yaruhutse mu mahoro, ni ukuri komera. Umubyeyi arasinziriye, ari mu biganza byera, ari mu biganza by'Imana, cyangwa se ari aho ari. Uko biri kose aranezerewe kuko iyi si niyo ibabaje. Mu ijuru nta burwayi buzabayo, nta gupfa no gupfusha bizabayo. Mu by'ukuri nimba umubyeyi yari ari mu buzima afite uburwayi, ariko ahantu ari nta burwayi akiri kumwe nabwo, kuko uburwayi ntabwo buzibukwa, ntabwo indwara zizabayo, nta mubabaro uzabayo, yemwe nta n'uburibwe buzabayo. Twavuga ngo umubyeyi wa Chris Easy ruhukira mu mahoro, usuhuze papa wiwe, mwongere muhoberane, nibikunda mwongere mube couple. Chris Easy azabasange nawe mu gihe cyiwe, asange muri kumwe. Twababwira rero ngo ruhukira mu mahoro, usuhuza abariyo, mubyeyi. Icyo wagombaga gukora waragikoze. Kandi Imana ikwishimire, ikwambike rya kamba ry'ubugingo yasezeranyije abayikoreye. Ndumva aricyo twagusabira mubyeyi, ruhukira mu biganza by'Uhoraho. Mwakoze kubana natwe rero, hano ni kuri Neli ya TV1. Kora subscribe utarayikora, kandi niba ntacyo gutwaye kora like. Nimba ukunze ikiganiro kora like, usige na comment. Siga comment ihumuriza Chris Easy, mubwira amagambo akomeye. Umubyeyi mureke tumubwira ruhukire mu mahoro, na Chris Easy tumubwira ati komera. Ntabwo umubyeyi arajya, ariko Imana irahari, Imana muri kumwe, Imana muzabana, kandi Imana ni se w'imfubyi. Ngaho rero Imana nikomeze kubarinda, ibarindira ubuzima, kandi izabahe kugira iherezo ryiza. Mwakoze kubana natwe hano kuri Neli ya TV1. Ndabakunda cyane, kandi ndabakunda koko pe. Imana nibarinde.